Nongeye kubasuhuza aho muri hose. Nizere ko kandi amahoro y'Imana akomeje kubana namwe. Mu by'ukuri ikinzanye aha ngaha, nje kumara abantu impungenge. Abantu bahoraga bambaza buri kanya bavuga ati: "Ni gute utatubwiye ko Cedric akundana na Alice?" Koko nibyo, abenshi mwabibonye muri filime. Hari igihe mubona filime bitewe n'ukuntu mubona abantu mugahita mubyibwira. Yego, filime ntabwo biba ari ibya nyabyo, ariko ibi byo mwabitewe comment cyane. Mu by'ukuri wagira ngo mwarabiketse. Mu by'ukuri ikinzanye aha ngaha, ngiye gusasa inzobe mbamenyesha ikigezweho kuri uru rukundo. Mu by'ukuri Alice ni umukobwa mwiza cyane, ndetse na Cedric ni umuhungu mwiza cyane. Alice agize imyaka 25, Cedric agize imyaka 27. Uri kumva ko baracyari hasi mu myaka. Rero ngiye gusasa inzobe, mwitegure, ariko nizere ko wamaze gukanda subscribe. Mu by'ukuri Alice, nk'uko mwabiketse, nk'uko mwagiye mubyandika muri comment, nibyo koko Alice akundana na Cedric, ndetse n'urukundo rwabo rugeze kure cyane. Umuntu wese wabitekereje ntabwo yibeshe. Alice ahora avuga ngo: "Njyewe nta wundi mugabo nashaka usibye Cedric." Mu by'ukuri abenshi muzi ko Cedric atereta umukobwa bita Aisha, ariko mu by'ukuri biriya ni agatwiko, nk'uko nawe washaka umukobwa cyangwa se ugashaka umuhungu bitewe n'uburyo wowe wiyumva, ari nk'inshuti yawe cyangwa se ari nka girlfriend wawe cyangwa se boyfriend cyangwa se muri aba besto. Nicyo nari nshatse kuvuga. Mu by'ukuri ibi byo byari birengejwe ukwemera. Aho twabibonaga muri filime, abenshi twarabiketse. Rero nanjye navuze ngo nkanjye w'umunyamakuru ngomba kubarusha kubitarura, noneho nkaza guhita mbibabwira. Mu by'ukuri iyi nkuru maze igihe nyitekerezaho igihe kinini, ndetse maze igihe mbazaguza nk'umunyamakuru: ese Cedric na Alice, ruriya rukundo rugaragara muri filime ubu ni gusa? Mu by'ukuri hari umuntu umwe nabajije, umuntu wigana na Cedric umunsi ku wundi, ndetse ntabwo ari nawe wenyine gusa nabajije, nabajije abantu benshi cyane. Ndavuga ngo: "Ese koko Cedric nk'uko babivuga ni chéri wa Alice?" Mu by'ukuri icyo yahise ambwira, yavuze ngo: "Weho ntabyo uzi, reka mbikubwire, ni njyewe ubizi byose." Yabintondokoreye, ambwira ko urukundo rwabo rugeze kure, ndetse benda no kudutumira bakaduha ibirayi, kuko urukundo rwabo ngo rugeze ahantu heza cyane. Ariko natwe twari twarabiketse tubona muri filime y'Umukire Miliyoneri ukuntu bakundanaga cyane. Ndetse hari n'abambazaga bambwira ngo: "Ese uriya mwana wa Alice ni umuhungu wa Cedric?" Mu by'ukuri ku batabizi, uriya mwana ni umuhungu wa Cedric. Abenshi ntabwo mubizi, ariko muzabimenya. Uriya mwana bita Cyiza, umuhungu wa Alice, ni n'umuhungu wa Cedric. Ibyo ngibyo abenshi ntabwo mwari mubizi, ariko ni amahirwe kuba ugeze kuri iyi TV. Nizere ko uhise ubimenya. Rero nawe igihembo urampemba kuva nkubwiye amakuru ni ukana subscribe, ukanasharinga bagenzi bawe batabizi, kuko byari birengeje ukwemera. Mu by'ukuri Alice, ahantu twari tugeze reka nkomerezeho. Alice yavuze ko Cedric ari we nzozi ze, kandi na Cedric avuga ko Alice ari we nzozi ze. Mu by'ukuri ni ibintu bitangaje cyane, ndetse ni ibintu biri ku murongo.